Nk'umuntu wawe ukoze impanuka nk'iriya, haba hakiri ikintu cy'igihunga kibi. Raporo ya polisi itavugisha ukuri. Yarishwe, natwe turasaba iperereza ngo tumenye abamwishe n'icyo yazize. Twari duhari, bakoze nk'aho ari impanuka, ariko tuhageze bahita bamufunga mu isashi, babanza gukura imodoka mu nzira kandi akirimo. Tumara nk'isaha tubireba, tubasaba duti: "Mubanze mumukure mu nzira." Baranga. Twamukozeho yari akiri muzima rwose, kandi autopsy yarakozwe, muganga aravuga ati: "Ikintu cyamwishe n'ibyuma bamukubise mu mutwe cyangwa imihoro." Kuri ako karengane rero no kugaragaza umutekano muke dufite, twasanze ari ngombwa ko dutabaza umukuru w'igihugu. Murakoze, nyakubahwa perezida. Mu minsi ishize hari umunyemari wapfuye witwa Rwigara Assinapol. Umuryango wiwe ubandikira ibaruwa, ngira ngo ubasaba ko ngo mwabafasha kugira ngo babashe gukorwa iperereza. Ndashaka kubabaza niba hari igisubizo mwaba mwarigeze mubaha. Twarakibahaye. Babonanye na minisitiri uyu nguyu mu President's Office, bo mu muryango baje kubareba, baraje. Ariko babanje kujya kureba RFI, bareba kandi BBC. Hari ubwo ibintu byo mu Rwanda biragoranye nyine. Ntabwo nzi icyo babanje kujya kureba muri BBC na RFI na, ariko RFI ishobora kuba yaranabibavugiye bataranagerayo bo, kubera ko bakurikirana ibibazo bya hano cyane, bakabyita inyito bashatse kurusha iyo iriyo. So ubwo ibyo nabyo niyo si tubamo, ubwo dutwara ibintu uko bimeze, ariko baje kureba. Baracyayisenya, ariko kuko ikomeye izaba igihe kirekire ngo bayirangize. Ariko si hoteli gusa, n'ibibanza byacu byose barabitwaye, hasigaye inganda. Ubu inganda nizo bakurikiza, ntabwo babitugurira, barabitwara gusa. Ntabwo ushobora kuvuga ko uri mu gihugu gifite amahoro, gifite umutekano, aricyo u Rwanda rugenderaho, kandi abantu bicwa, abantu bahunga igihugu kubera umutekano muke, abandi banyerezwa. Icyo leta ya FPR itashoboye gukora mu myaka 23 ishize, ntabwo izagikora muri iyi myaka izaza. Yavuze ku mugaragaro ko atazongera kwiyamamariza kuyobora u Rwanda kubera ko azaba yarabonye umusimbura, ko aramutse atamubonye yaba yarayoboye nabi. Iyo igihe cyo gutanga ubuyobozi kigeze, bitwaza ko ari abaturage babasabye ko bakomeza bakabayobora. Niyo waba warabaye cyangwa ngo warashatse kuba perezida w'igihugu bikakunanira, ntabwo biguha immunity. Ubwo abumva barumva icyo mvuga, ubwo abumva barumva icyo mvuga. Nyakubahwa, mutubwire icyo tuzira. Turazira iki? Turazira iki? Murakimenyeshwa nimujyana. Oya, ntabwo. Tujye kuri polisi gute mwaradufungiranye, mwatwaye amafaranga yose, mutwara amatelefone yose? Turagera kuri polisi gute nta n'ijana mwadusigiye? Okay, dutambuke. Dutambuke, ariko ntukajye wegera abajournaliste. Mwaradufungiranye, mukafata amafaranga yose, mukafata amatelefone yose, twari kubageraho gute nta kintu na kimwe mwadusigiye? Abajura gusa babeshya. Niba byo mushaka nimufate, famille yanjye irazira iki? Icyo muziza turakizi twese. Ni ukwiyamamaje, urashaka kwiyamamaza. Warashatse kuba perezida w'igihugu. Famille yanjye irazira iki? Mukangemanyi Adeline. Famille yanjye irazira iki? Ndakubaza, mama arazira iki? Aho turi nimwe barazira iki? Mufate niba njye mushaka. Maze icyumweru ndi mu mapingu n'abana babiri. Uretse mvuga ibyo nshaka. Umwana wanjye yariyamamaje nk'umunyarwanda, dore ko iki gihugu ntawe ukigiramo uburenganzira. Murangije muratugerekaho imisoro itarigeze ibaho. Amapingu turayamenyereye. Zana, gira vuba tetemo. Twari kumwe. Interahamwe z'urundi rwego. Bageze muza mubeshya gusa, mubeshya isi yose. Bageze ku rugo neza saa 10 n'iminota 3, nibwo bashyize urwego ku nzu. Mureke, waretse nkavuga ko mwabazanye, mwaretse tukavuga, tukabatuma. Mwabazaniye iki ko nta n'ubwenge mugize? Mwagize ngo bose n'abicanyi nkamwe. Leta yiyemeje kumara abaturage bayo kuva 95, leta y'abicanyi aho yaduhereye. Utanyikira umwana, aramwishe, aramwishe. Barashaka kujya kumwica, nicyo bamenyereye. Kabare abana banjye murabica mukazabazira. Mumaze icyumweru mutuboshye muturindishije abashefe, uzanye abanyamakuru. Reka tubabwire, reka tubabwire, tumaze icyumweru jye n'abana banjye tuboheye muri uru rupangu, turi mu mapingu. Baradusahuye, inzu yacu barayishenye, parafo yose irashenye, ibintu biri hasi, inzugi zose barazibomaguye, amafaranga yose barayatwaye.